Umva, njye naguceka. Njyewe nahise nkubomora. Nyamuneka nimuhave mutateza imirwano kwa mudugudu. Reka nkubite uno mugore, kamubwize ukuri, sibyo? Uyu nguyu ngo ni Fonsina, ngo ni Fofi, ibyo yize. Ariko nakubwiye ko nitwa Fofo. Njye naguterura nkaguceka. Ariko wibeshye. Nagushwanaguza. Wese nakubise baruta wowe. Njye nkubitira umuntu. Ariko sha, ariko njye. Ndakuza ubundi se mavenge ko ndeba wowe uhanye uvuye hehe? Njye nari ndi mu gasiporo, nutse hano hirya tu. Mbese siporo niyo ukwirukansa ugatuma wahagira uko nguko? Ubu se mubwize ukuri ko umugore yaranyishe? Kuriya mugore ni isasu. Ariko reka mubeshye shatanshishamo ijisho. Siporo rega buriya ni ingenzi, Ange, ni ingenzi, buriya mba ngomba gukora siporo. Ako se mavenge umbwije ukuri, wari uri muri siporo? Oya, ni siporo nari ndimo buriya Ange, buriya siporo ni ingenzi mu buzima. Kuri kumbaza ibibazo byinshi byamvahe, ndajya hehe ubundi? We ugiye? Ngiye kwa mudugudu. None se kuba ngiye kwa mudugudu biratangaje? Yamaye nka Rwasabeze twataramye Jacques na Roza badutaramiye, ngo ugiye kwa mudugudu, usubiyeyo? Usubiyeyo? Nsubiyeyo. Bishatse kuvuga ko wemeye ko muryamana, kuko nibyo yari yagusabye. Ako se nkube mudugudu, ngewe ngomba kugenda ku itegeko rya mudugudu. Urabona nakihenura kuri mudugudu kandi nshaka inka, abana banjye bakeneye amata, ngomba kugira nkaca bugufi imbere ya mudugudu kugira ngo niba iyo nshaka iyo nka nzayibona. Kwanje wambabariye ukanyumva, sibyo? Koresha umutwe wawe. Ubu ugiye gusheta ubuzima bwawe kugira ngo mudugudu aguhereze inka. Ubundi se reka nkubaze, mudugudu ko umuzi hari famu agira, inka ashaka kuguha si iya leta? None se leta ko ntazi ahaba, ko ntazi aho atuye, ndabigenza? Ange, we reka nkubwire, njyewe ibi ngibi bishyire mu maboko yanjye. Njyewe mudugudu mfite uko nzamugenza kandi ukazabona ubufasha bugukwiriye. Gute usheta ubuzima bwawe ukemera kuryamana na mudugudu kugira ngo ngaguhereze iyo nka? Leta ifasha abaturage ku buntu nta kiguzi. Guteweho wemera gusheta ubuzima bwawe kugira ngo umudugudu aguhereze inka? Wamenya ubwenge, watekereje kabiri. None se mavenge ubona nsa n'udatekereza? Ahaye, uyu se wabaye iki kandi? Mu mazina yawe mavenge nseko bazongereho binyurwamo. Buri ibintu mavenge yambwiraga wa mugani wasanga atari byo. Kwa mudugudu, ubundi mudugudu bafite inka, inka kariya leta. Oya, reka nitahire ubwo. Mudugu, wahageze mbese? Cana ndi hariya mu gikari nyine ngutegereje, ariko ndabona wahageze. Ko watinze ariko? Ninda ku isoko uyobewe ukuntu ari kure koko mavenge. Ariko ubundi reka nkubaze, muri uyu mudugudu uyobora abantu bafite imigezi ni bangahe? Reka imigezi nahiri impombo zajemi imigesi. Mpaye nka data, ahubwo wewe ufite n'ibibazo. Wahogombye gufata amajerekani ukagenda ukavoma. Nibyo. Mavenge. Ese ko nzindu nari nzi yuko hano rwose wahazinutswe. Dore urw'imbwa yaboneye ku mugezi. Nese ko ndeba uri guseka, nanjye mbwira ibyo uri guseka nanjye nseka. Mavenge nanjye ngufashe duseka. Mbwira ibyo uri guseka ariko nanjye nseka. Umuntu w'umugabo akubitwa n'umugore. Aya Mavenge mbwira cyari yonsa kugusanga kwicaye hejuru arimo kugupikagura ingumi iki imigeri akumvira yaragufashe cyangwa yaramusize. Reka nkubaze. Ariko uri gushinyika amenyo yakuyeho uruhu wigeze nk'icyasa muri kwasama aho ngaho. Urabona useka neza. Shinyika sha wenda ushishimuke naho ubundi useka neza nuseka nyuma. Ukumva neza. Buriya hari ikintu utazi. Umugabo mbwa aseka imbohe. Aya ariko ntagaruka guseka Mavenge, unyumve rwose. Nyine urambanjije uransetse. Usetse? Nasetse. None ngiye ibyo ngiye kukubwira bishobora gutuma urira ubutazahora. Nkundira hari uwapfuye ahandi uzajya uninya no mu myenda. Reka sha wimpahamura. Ubwo se ni iki cyandiza ubutazahora? Mudugudu. Hajya ngo Fofo ngo yaranyishe. Wibinyibutsa. Ariko buriya hari ikintu utazi. Buriya nuko nanga kurwana n'abagore. Urangiye namufata. Ko nari ngize ngo urashaka kunkubita. Uriya namufata ngiye nkamuniga, nkafata ibere ngiye nkariniga. Aho ya nta n'impamvu. Ibere ry'ifufuma ngiye nkariniga. Umva. Ariko nta n'impamvu yo kurwana. Mbaza ikintu kinzanye muri iki gitondo. Ni ingirakamaro se? Ako nanjye kamande nzika. Nteye ubwoba. Ubwoba se gusa. Mbere yo kumbwira reka mbanze negekeho. Buriya umuntu anyananyara ariko atagira n'umuyaga uduca mu matwi. Uzi ikintu kinzanye? Uzi ikintu kinzanye? Mbwira. Uzi ikintu kinzanye? Mbwira. Nanjye kamande nseka se wanshinyikaza. Nanjye ndaje nyakureho uruhu, nanjye mwereke ko nzi guseka neza gukurusha. Mudugudu reka nkubwire. Anje. Iki? Anje? Anje? Yabaye yemeye sedi. Yakubwiye se ko tugomba kunezeranwa nanjye nkamushyikiriza kuri Girinka. Akasha kamushyikiriza. Ahubwo agiye kugushyikiriza ubutabera bugukande bugukandamize bugukande ku buryo ibyo bikoma byose bizashira mu mutwe ku buri mudugudu utagira ubwenge. Ubutabera? Nabikubwiye ko nanjye ndi buseke. Ubutabera. Nakoze iki? Njye se mvuze mu Giswahili ni ubutabera mvuze. Mudugudu rero. Njye se nkumva. Tuza reka nkubaze ubundi. Mbaza. Umbabarire rwose unsubize neza. Ndakwinginze. Igitutsi bita gafutabyaye hari uwigeze akigutukaho? Ziko hari icyo nyibukije. Hari umwana twiganye witwaga Mwakubwami. Twararihinaga tukamwita Mwaku. Amba. Niwe wakundaga gutukana icyo gitutsi. Unyorohereza rero. Uranyorohereje bikomeye. Uwo ngo bitaga Mwaku rero niwe uguteye umwaku w'ubuzima bwawe bwose. Ukomeje kunshaka. Ukaba ugiye gupfira muri gereza utabyaye. Mavenge rero umva nkubwire. Ndakumva shanga uteze yombi. Niba ugamije kuntera ubwoba muri iki gitondo, ndakurahiye. Ujye umenya ko ndi mudugudu. Ifunzo naciye migabiro ntabwo rimyemerera kugira ubwoba. Narwanye na anakonda ndayifata ndayiniga ishinyika amenyo izana amenyo ndayakura inyizingiraho we inyizingiraho ndayikata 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 maze kuyigira ubucece neza neza. Urumva abakongomani hafi aho baranyirahira. Uri kunyumva? Nta kantu na kamwe ngiye kantera ubwoba kuri iyi si we. Atansiyo we. None se nkamubaza. Ako kantu uri kuvuga nako ngiye kukubwira cyangwa ako kantu ni ngewe? Nakugiye kumbwira nta bwoba namba. Bwoba namba. Kandi ubwoba ndimo ndaburira mu maso yawe. Mu maso yawe ndimo ndaburira. Ako mudugu ubundi waranyibagiwe. Njye ninjye wifata ukabwira ayo magambo angana gutyo. Njye banyita amavenge nseko. Uri kumva izo za anaconda zose uvuga ngenda ndazoroye. Winsetsa ntabwo ndi muri mude yo guseka. Ayo menyo yasubizeho uruhu mubwire uko ikibazo kimeze. Ariko mbwira. Anje. Bwira. Ubu aka kanya tuvugana. Anje yariye karungu asomeza umwana. Yariye karungu awusomeza umwana. Mu minsi yashize ntabwo washatse kumufata ku ngufu. Ntabwo washatse kumwaka ruswa y'igitsina. Igitsina? Ntabwo washatse kumusambanya. Kumusambanya? Yagutetemuza sha utetemura aho ngaho na amaze kumbwira yuko byihorere arambeshyera.